No, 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 no. Meze neza se? Meze neza, karibu. Meze uteze? Sawa bwana, sawa neza nawe. Igihe mumbwire ngo uraje ubu ngubu uri. Dash, meze neza ariko. Hakuje n'amaguru. Cyane ko turi ahantu heza, mufite intebe nziza, ibintu byose ni sawa kabisa. Urakoze. Gusa ni uko bashimira umuntu, reka ntigeze unansuhuza. Shyiraho hano. Ariko nawe mama. Aya, shyiraho. Nene, Oui, daddy. ibi ni ibiki mu rugo rwanjye? Daddy, uyu ni nimero nawe zamubwira dukundana. Urakundana? Urukundo? Niko musore? Karame perezida. Yampaye. Urareba ute? Nene, Karame, daddy. Banza ukemure ikibazo cy'uriya muntu afite inzara. Genda. Afite ikibazo cy'inzara, genda ugikemure. Niko musore, ngo bakwita ngo nde? Ngo bakwita ngo Nemu? Bimubaje. Ushaka kuvuga iki? Ni izina nyine bisanzwe, nk'uko abantu wenda bayitwa nk'akabari. Okay. Hanyuma se ukora iki? Njyewe se banjye ngo ibintu by'imirimo myinshi no mu Gakinjiro nakozeyo nyine, njya mu bintu byinshi, ariko nyine buriya nkora ibintu bijyanye no gutereta. Nawe undi araza rwose. Niko ukora ibintu bijyanye no gutereta. Wize amashuri angahe se sha? Oya, gutereta buriya byo ni impano y'Imana. Ufite impano yo gutereta ariko. Ntabwo ari ngombwa kubyiga, uzabaze Nene, buriya agenda naramuteretse kandi n'ubu ndacyamutereta, ni impano iba ari tara nko gukina umupira. Uvuka? Mu nda ya mama. Niho uvuka? Mm. Iwanyu niho mutuye ni? Hmm? Mm. Mu nzu, dutuye mu nzu. Mutuye mu nzu. Nene, muzanire ibiryo. Muzanire ibiryo abantu barye, bari muri ikibazo cy'inzara. Murya kangahe ku munsi wanyu? Kangahe? Mm. Buri munsi se? Ntabwo murya buri munsi wanyu. Oya, uretse ko njye uriya ndanaze, ntabwo nshonje, ntabwo nshonje kabisa. Ntabwo uri burye. Oya, ndahaze, unanyuze ahantu henshi, nijya nijya nijya, ntananyweye kabisa, ubu nta kibazo, njyewe naje gutereta gusa uyu munsi, ari na byiza ko Nuko no kugenda uryagagura. Oya, nyine nuko nahaze naho. Munsi murakomeje. Cyane. Amafaranga nimba tugasangira aho bigiye. Nze n'isahani. Burya se. Muzanire isahani n'ifurusheti. Ndeba mu maso nta kibazo. Nene, ngwino tuvugane. Ariko njye ntabwo ndya, ndahaze. Urahaze? Biragaragara urahaze. Ivutu ndimo nari kurebamo ni ukuri. Nene, ngwino tuvugane. Asubizeyo, ntabwo ndya. Ngwino tuvugane. Niko se nene, mukobwa wawe? Karame, daddy. Ariko ndabizi koko ufite, ugeze mu gihe cyo utangiye gukura, ariko se ko navuze ko ibyo uzanzanira ntazi aho uzabifata, noneho uriya cyane igisho unzaniye none. Ese daddy, si umuhungu nk'abandi? Umuhungu nabajije utagira aderese, utagira ishuri, utagira uriya muhungu uriya, urumva uri ukwiriye umukobwa wanjye koko? Daddy, nimaje ndamukunda kuko ni umuhungu w'inyangamugayo pe. Inyangamugayo ntaho aturuka, asa n'uko wanjye. Gusa ndetse yakwibwiye. Anyibwiye se aderese, ntazi aho aturuka, ntazi aho ava, ntazi iki, ntazi epfo na ruguru. Yewe, ababyeyi twaragowe. Mba nkubwire. Iriya mbwa genda uyisore gusa, genda usohore imbwa. Ukina n'imbwa kenshi Ugeze aho gusiga wita imbaraga. fiyanse yanjye ngo ni imbwa? Genda usohore ikintu ushaka. Daddy, basi wamubabarira akabanza akamara kurya, then ukabona guhita agenda. Mfite ibisuperi bikomeye, amasorori yanyu nabonye akozwe mu byuma bya aluminium, arakomeye cyane rwose, ni original, qualité nomero ya mbere. Ngaho ntabwo ibyo byuma bya aluminium bwa.